dore inzira eshatu satani akoresha yinjira mu buzima bwawe. Ese wigeze wibaza inzira satani ahora akoresha yinjira mu buzima bwawe? Ntaza mu buryo bugaragara, ahubwo aza gahoro gahoro mu buryo butatu bukomeye cyane kandi bushobora gusenya umubano wawe n'Imana. Uburyo bwa mbere, ubwoba no guhangayika. Satani akoresha ubwoba kugira ngo akumvishe kuri wenyine. Niba uhangayitse, atangira kugutera gutekereza ko Imana yakwibagiwe, ko idashobora kugufasha mu bibazo byawe. Dusome muri Yesaya 41:10. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza ni kuko nzajya ngutabara, kandi nzajya kunamiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Ukuri ni uko Imana itakwibagirwa na rimwe, ihagaze mu isezerano ryayo ngo nta mbaraga waba ufite. Icya kabiri, ibishuko n'irari ry'isi. Yohana 2:17. Kandi isi irashira no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Satani ashyira imbere yawe ibishuko, gukunda amafaranga kuruta Imana, kwiruka inyuma y'iby'isi kurusha gukorera ubugingo buhoraho. Ibi byose ni byiza, ariko Satani abikoresha kugira ngo wirengagize ikintu cy'ingenzi, ubusabane bwawe n'Imana. Icya gatatu, kubeshya no gushidikanya ku ijambo ry'Imana. Yohana 8:4. Mukomoka kuri so Satani, kandi byose ararikira ibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntihagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma, aravuga ibyo ubwe kuko ari umunyabinyoma, kandi ni se w'ibinyoma. Kuva mu ntangiriro, Satani yakoresheje ikinyoma, no muri iki gihe niko akora. Agutera gushidikanya ku ijambo ry'Imana, ukibaza niba koko niba rikora mu buzima bwawe. Iyo wemeye kubeshywa, utakaza kwizera. Satani akora ashaka kukwiba ibyishimo byawe, amahoro yawe n'ubugingo bwawe buhoraho. Ariko Yesu aravuga ati, umujura ntazanwa n'ikindi keretse akiba no kwica ndetse no kurimbura. Ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone bwinshi. Turabisanga muri Yohana 10:10. Ntukemere Satani izi nzira eshatu mu buzima bwawe. Shyira umutima wawe mu ijambo ry'Imana buri munsi, baho mu isengesho no mu mbaraga z'Umwuka Wera. Komeza kwizera Yesu kuko niwe nzira yo gutsinda. Wakoze kubwirana ubu butumwa, biba bugufashije, andika muri comment ijambo amen, kandi usangize n'abo wumva bakeneye ubu butumwa. Murakoze cyane.